babu twaramubwiye tuti babu ari gushakira undi mukozi ushaka kaza handi hano mbibutse ko Jado kabanda adahemba babu hano ugahemba umukozi wese muri the choice ubahemba ni Philippe ko the choice niye ikiganiro gikora ku isibo n'umuntu wese ukora amahembwa da Philippe agahembwa na Jado kabanda igihe babu wiyemeye cyangwa ushatse kugaragaza ko ari wowe boss iyo giza gute ushatse kugaragaza ko ari wowe boss aho ngaho haba bakoze barenga babiri baku reporting nemere kukwirukana nta merekeza nta mushahara cyo bitaramvuye definitive bamubwiye ko ariyo nama ishoboka yose ya mbere kugira ngo uyu muntu ngo umwikize no kumureka kwipanga akazi ukamwirukana kuko niyo kuroza irimo babu yari amaze kugera ku rwego Philippe afata Enesi na babu agafata indi arenze urabyishyura mumvugire sha babu agaje ariko Peter wacu ngo nizama wenda mumenyereze sha mumenyereze umwe ntago ikimeze nk'aya cano ya mbere bavuga ko ndi mubi ngo ntabwo ubwo mbere ugashaka ntabwo rwende iciriritse nuko ye ariko wambara neza aya ari yari wezi na jino kizigenza ntabwo bakunda ntibo babeshye ngaho ugiye gufata abana b'abandi bikundanira umwana ubakuyemo ntawe wibagije ko muri iyi minsi jino kizigenza tutakivugwa agaruka te ajyanye bifuza na Karisoro ajyanye bifu na element ko bamwirukanye muri kuru yabo wigeze umuntu bajya ikaronge hariyo kama hariyo keniso hariyo krisizi hariyo mbanda hariyo kevin kade wigeze umuntu kizigenza asigaje kwegereza Ariel Ways wagiye mu bantu babanye amafaranga yasanze ba Cyuzuzo yasanze ba Knowless fama najye kuririmba ikibungo asanga araririmba aho kugira ngo aririmbe indirimbo ze ari kuririmba indi bivuga ngo ikibungo urahasenyuye manyinya we nungira nahe kwandika umunani indi mpamvu ituma nkwiyama untangiza inyanya n'inyoni kandaza mu myobo nk'inyaga manyinya we ndekure ntawe yagiye ikibungo ari kumwe n'uwitwa Fit Boy kurimba biramunanira bose aramubura Fema nigarukiye i Kigali none yaba ari inzira yo kubazana bombi mwanaza ariko icyo nzi no kubata nta rukundo ruri hagati yabo ngo n'indirimbo bajya gusohora no kugira ngo uwitwa Jino Kizigenza agaruke Kenisi yaragize gute yaramusize Krisiza yagize gute yaramusize Kevin Kademo ni minsi yagize gute yaramusize nubwo gasongo wacu kama we ifashe Kenisi urangwa yambe besto bikanga okama ihangana mwana wa mama shaka indi njyana mukanya wambare ugaruka kumanisha mama ngatuma mpfungwa koko ntutume mpfungwa hari umuntu wambare ikariso hano ngari bogisa sha eh emo ni motion sha yaje ari hip hop sha ndi uri ko film kirpa pa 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 ngo ni umugore wa motion hari kuno motion yamubwiye ati funga kinwa nyuma yo gusora yitwa za semana ariko buryo uri wa mbere yarafashwe we niwe mugore original w'isezerano ngo so wamenye arinze ntago ndamukubwira oya nta uri kujujura mistake ntago ariwe turi kumwe kandi na Sana Juice yo mu gakombe ni ji nziza ni ji wabona muri alimentation yes ikwegereye ni ji wabona muri supermarket ni ji wabona kuri boutique ikwegereye harimo mango apple ndetse na cocktail ku nisobanuro amakuzo karindwi 8/12/13/044 kwifuza kurangura Sana Juice yo mu gakombe uburyohe ntagereranywa turi kumwe kandi na Luxury Garden Palace ni ahantu heza cyane wakorera ubukwe na ahantu bafite serivisi nyinshi zitandukanye kandi nziza cyane iherereye Norvège ku bukwe bafite garden nini cyane nziza zakwakira n'ugiye batandukanye bafite maison de passage bafite apartment bakagira sauna massage bakagira bar restaurant nziza iri ku rwego rwo hejuru uza kubagana wa makozi 8/04/37/87 ubundi uryo rwo ni ibiro byawe yes reka nongere ngwi kaze gukurikirana ibiganiro byacu kuri 3D TV Rwanda nkuzuza wirereye hose ubundi mu majyepfo mu majyaruguru ibirasazuye burengerazuba nawe uri mu mujyi wa Kigali mbanze neza nkurikira 5 kuri 5 abantu bari mu ntara yacu ya 6 diaspora
Nabo turasuje gahita kwizera ko bameze neza uri Burundi, Uganda, Kenya, Tanzania. Awereye wose umva ikinyarwanda. Reka twizere ko umeze neza ni utarameze neza. Wihangane bizahinduka, ntagahora gahanze. Ejo uzaba umeze neza. Dukomeza abantu bari murenge. Dukomeza abantu bari masisi. Tubwire ni bakomere kandi bihangane. Nta kitagira iherezo. P Onika Suez, mumenyeye cyane, umusesenguzi, ngira ngo amajije kwipanga akazi nawe mu kudushakira amakuru yo hirya no hino, ama operasiyo atandukanye yose ava akagera. Ako byibuze mwajya muduha umushahara. Unzajya nkora nkore, nirwe ndikuzenguruka mu mahoteli, mu maresitora, mu tubari, mu nsengero, mu bitaro. Mana we. Yes, ngira ngo ni umurimo w'Imana barimo kugenda akora. Ni uw'Imana koko. Kugira ngo Abanyarwanda ndetse n'abantu b'Imana bose babashe kubona amakuru ku gihe kandi yizewe. Pionika, uyu munsi udufitiye operasiyo, udufitiye ubusesenguzi burimo kugana hehe? Mfite ubusesenguzi butatu. Ndahera mu nzu iherereye mu karere ka Kicukiro, Rwandex, hejuru gatoya. Hakorera televiziyo Isibo abazi inyubako yitwa Prestige yego niyo ngiyo urandwa station ndetse na The Choice Live nimara kuhagera nimukire kwa Senya na nyina nyinya nimpava nsoreze iremera reka mpere ku Kicukiro n'amakuru menshi ajya atandukanye yagaragaye nyuma y'ifungwa rya Babu ariko kubabizi Babu yafunzwe ari amakuru dufite turi mu kwezi kwa gatandatu The Choice atangiye gushaka akazi nyuma y'iminsi irindwi ushaka umukozi yagiye gushaka umukozi The Choice yatangiye gushaka umukozi nyuma yo kwibuka abacu baje Jenoside yakorewe Abatutsi muri 1994 nibwo The Choice yagize gute yashatse umukozi icyo gihe ntiyamubona yaganirije benshi bagiye batandukanye n'ubu ngubu uyu munsi ubu ngubu nicaye imbere yawe ndimo ndakora ikiganiro nambaye umukara wanjye n'akawayiti kanjye barimo barashaka umukozi w'umbi 400 ukora kuri The Choice live kuri televiziyo akanandika kuko uwandika akanatanga na updates osa social media update ngo icyazi ni football gusa bya siporo ibya show business Philip tumwihera makuru cyangwa se twa Daniel Rurema uvugira ngo ko mama shisha nkwereke ibyo ngiye kukubwira ko mama akinye ndayakomye tayari wa mfuraho muvunyi maze kunkomera machine nange ndayikomera nkikacikaci nk'intore z'urushina mu ngaha mbere ya mikoro ndetse n'imbere ya kamera Babu twaramubwiye tuti Babu ari gushakira undi mukozi ushaka kaza handi hantu uzi Babu nange ndamuzi akunda kujya ahantu agera gute adomina agaragara higaragaza ngafite sura nziza ngo ni bogari akunda kwambara amakote ni nako bimeze da Eh? Nako bimeze. Cyane sura nziza amafaranga kumuja amwana. Usubwo ngo uko mfitiye ntago nakwicaza ba minsi wowe ntubicaze. Ega nuko nduje amafaranga. Eh panza akazi k'amafaranga. Ndabwira nti babure umwana wa mama. Ushaka wagenda gakesha aka kazi kuko The Choice bari gushaka undi muntu. Umuhungu nti yabyo ngo Philippe ngo tujyana kuri Green Lounge ngo tugasangira ngo amatekira ngo tugasangira amahenesi ngo tugasangira ngo amashampanye. Ariko n'ubundi aho gukina n'akazi wakina n'umushahara none si ibyo ngibyo ko baba bari kwenjoyinga umushahara bihuriye n'akazi ntambwira nti nanjye bosi wacu hari igihe bati pe niko bagutereka inkoko shamwe na mama ati baguhe na savisi jini imwe rumwe nkabisoma ariko nta gashya akazi nakica reka mbanzi ko bosi asaba nari inshuti yacu kuba inshuti yacu ntabwo bivuze ko wamukenera mu kazi ke ngo abure amafaranga yinjiza fazari wakina n'umushahara yaguhaye cyane rwose ukawusinira pewo washaka ukarwana akorera kuri somo ripfunze umupango wari uhari ni umupango B mbaza kubera iki tugeze kuri B turajya kuri A umupango A
warapfuye kubera ko kontra Philippe yarafitanye na Babu bibutse ko Jado kabanda adahemba Babu hano ugahemba umukozi wese muri The Choice ubahemba ni Philippe kuko The Choice niye ikiganiro gikora ku isibo n'umuntu wese ukora amahembwa na Philippe n'agahembwa na Jado kabanda ako nakanuma mbibi kabanda ahemba bakora ku isibo isibo ariko n'agahemba umukozi wese ukora muri The Choice live akora kuri TV Night ahemba na Peter Philibert Niyonzima kontra vuga ngo iki rero ntago yemere kunyirukana utamenyesha imbere y'amezi atatu niyo wanyirukana ya kontra twase nyamezi niyo tuvuga ni imyaka ibiri uzampembera igihe kimwe cya kabiri uzampembera kimwe cya kabiri gisigaye ruba Peter babe ugomba kuzavaho mu kwa cumi ariko akabaga kuroza ikagira gati igihe Babu wiyemeye cyangwa ushatse kugaragaza ko ari wowe bosi iyo ugize gute ushatse kugaragaza ko ari wowe bosi aho ngaho haba abakozi barenga babiri bakuripotinga nemere kukwirukana nta mperekeza nta mushahara icyo bitaramvuye definitive bazaga umugambi rwose wagenze gute amakuru nk'aho utabona nyuma yo kureba muri kontaro babona ibyo byose birimo umugambo burapfuye bitabona akantu gasigaye ni be ko kureka Babu akipanga akazi akigira bosi kuri y'amakoti ye bajya muri Green Lounge Philippe akamera nk'usomye ku mwenge umuntu asomye ku mwenge mwinshi ariko akisindisha Babu akita bosi turukujana turukujana cyangwa tuzintujanaga turajanaga abajyana mu Philippe tari wa King Panda ndetse na Dani Emirene uti wagiye undi mukobwa ntavuga w'ikiyobe cyiza cyane yanapfuye na Oidado bamubwiye ko ariyo nama ishoboka yose ya mbere kugira ngo uyu muntu umwikize ni ukumureka kwipanga akazi ukamwirukana kuko niyo kuroza irimo Babu yari amaze kugera ku rwego Philippe afataye nesi na Babu agafata indi arenze urabyishyura mumvugire sha Philippe Babu agaje umikaza afataye henesi nubwo atayinywa na pibo ndika afataye nesi ifata na Oresi cyangwa service gene wa kintu Awe ndo banya mahanga rwazi ko Babu ari we bose ko Babu ni agaragara nyine like nk'umuntu wibashye kuruta Philippe Babu bagaragara nk'ibogari Babu asa neza Babu yanaberewe ukabona ko nyine Babu ari we muntu bereye kuja Philippe aho ko Yesu barazira kaberwa Ese Philippe akaberwa nkanje nyine ubwo Babu azire kaberwa aberwa kuturushanya na Philippe nyine ubwo azagiye kuzira kaberwa noneho akaberwa gakundwa kigira bose Ese ko tafataye nsa kabwira Philippe ati nayifashe kandi Peter ntiyasiga umukozi ari kwandagara uko niba umukozi yandagaye The Choice agare ko yagize gute yandagaye bise ko agomba kugira gute kuyishyura cyangwa Philippe Peter yafata NSC Babu agahita azana turahure yego ine bikurikiye ya Philippe Peter ni Babu yicaraho Babu agasohoka n'abakobwa akabeshya karagura agahita afata byeri cyangwa se yo ama champagne n'ibiki ari Philippe Peter abyishyura vugira ngo mama arasha amamara nuko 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 rero umugambi wari wapanzwe kubera ishyari ryacu ko Babu agomba gusezererwa ku munsi wari urakurikira turi kuri Crystal Lounge hari abantu batatu navuze ariko nigeze kuvugaho kera bari batumye kukwiyenza kuri Babu kugira ngo arwane mu kabari noneho cyangwa urwanda ngo byarimo kwari kumwenzaho yamwenza agahita avuga ati akabwira bosi ati inzoga uyu nguyu yaguze ndazishyura ngure n'izindi mu mwirukane muvande mu kabari abura amafaranga yo kwishyura ajya gusaba Philippe ati ngwino wishyure bigenze uku nguku ahita hagaragara none impamvu nyamukuru ituma ngo bo aho kudetse usore tugomba umugambi wuko baramwiyenzaho agahita abwira bosi ati musore zinzerere zinjye nishyure umugambo baryohera neza urenze uwa mbere
uko ibyo kwishyura byo bitahwaniyemo kugira ngo wenda iyo Filipe tayishyura yarabahombye babu abayikozemo inyunda ikubita umuntu ibyo niyo bibaye bibisi kurusha kuvuga ngo bari bazi ko abantu babyumve neza njye ndaje Mr. Babuka ari umunyamakuru w'umuswa uri kubyumva nkimara kumwita umuswa babu ahise arakara nta muntu n'umwe utazi iyo bakwise umuswa ukuntu bikurya yego wewe urazi ko bamwita umuswa karakara agahita abwira bose ati abantu basohore njyewe nishyura inzoga we rero imigambi bari bapanze kuri The Choice yahise ipfa ahita amusaka inyundo ashaka cyangwa ibyo kwirukanwa bizamo gufungwa Daniel rero mwana wa mama mwana w'iwacu aho ngaho za Kamonyi ihangane Daniel amavuye kuri The Choice agiye ku Nyarwanda bamukuye agiye ku gihe agiye hariya vugisha Philippe ita mu maboko mashya mu maguru mashya mubwire utuwo muntu uri gushaka wa showbiz n'iki n'iki ko mpari kandi mishobore nicyo igihe yari yanzaniye uri gushaka kuwica nanyuze mu biganza byanyu babyeyi ni nawe muhanga wa mbere we na Casper ndetse na Traore kuri njyewe ndetse na Kaizu Jean Dodie bashoboye ibibaro bya social media nge ndi mumbara ariko Daniel Rema nkamugira wa mbere kuko afite discipline cyane cyane ni umuntu wiyoroshya cyane mugiye kumuhora kimwe kabyarama ari gushaka umunyamakuru ukora kuri YouTube arakora kuri televiziyo uko babore du byararangiye mwana mama muzabo nubwo Philippe tari kukugemurira hakujya mari kumenya ngo ari umugwana w'umuntu nk'umuntu mwakoranye ntiyatuma ukomeza kurya impungure kugira ngo uve muri gereza ariko ku kazi ko rwose ntabwo uzagaruka nta kuzagumaho bagashaka n'undi muntu wo gukora kuri social media Eric nyuma yo gufata yitwa Hero TV akegurisha Philippe akagira The Chest Live 2 bamuhereje mu bigori bamweza kwa mpano y'Imana baramubwiye batica no kuri shengura ngo barakomera kuyikoraho wowe uvuye muri gospel ibyo bya showbiz ntabyo uzi wakubwira ngo bazeze ngo turapfa mu cyumubaza horix mu cyumubaza The Chest uramara yiki agira ngo nishere ari kumugirira ariko yarayibonye kuko bari mu bigori kuri channel ya sub 5000 mvugira ngo igisega cy'urwerorero cyemenye ndasha ngo niko byagenze nuko nyine rero ka yana dukiti byinshi kwa dacyo rufite miliyoni ebyiri se muri Kigali kubona miliyoni ebyiri muri Kigali sha wabwire ukunda abakobwa ugakunda agacupa ugakunda ubuzima buryoshye ntago zarenze kimwe ndakakubura ntago cyageramo nticyageramo ubwo rero niba kizifite mwana wa mama ariko pita wacyo ngo nizama wenda mumenyereze sha mumenyereze mwe ntago ikimeze ntago ikimeze nka cano ya mbere bavuga ko ndi mubi ngo ntabwo ubwo mbere ugashaka ntabwo mwe ndiciriritse nuko ye ariko wambara neza aya skate rero ivuze aya ndo kuvuga ngo nindo yaje kwambara nawe yaje kwambara kandi abise icyo gihe ngo hano ngo nabereka ngo ndayimeze nka Filipita icyo gihe nawe ukunda nawe yarameze aya ariko usigaye wambara neza pionika nese bazanye rike kari mwiza bamuhaye akazo kakamugumishaho bagutwaye wese ho inde akoje ubu ava kuri uyu muntu ukava hariya ukajyaye turimo bakomeza mu gihugu turimo abanyamakuru bishimye mu gihugu ibyo Mr. Africa bro ubwo utitse ushaka iki money tse ushaka iki agacupa rwa service ushaka iki tse baguhe inkoko kuri Great Hotel sha genda mikuzi kuri Great oya nuko ye buraryoshye mwanwerimo munariramo eh so ndavuga ngo birandi ni fresh cyane ariko agahinda ubu ngubu gafitwe nuwitwa Eric mbere na mbere muri byose kugurisha cyane yijejwe ko arayikoraho agahinda karuta byose nuko uyu nguye Eric narakoze kuri The Choice ari ku kamera kuri The Choice nakazi ku kamera mani barakamwanse ndakeka wabonye uru ku kamera ntiwamubonye ntamubonye uvuga ngo yabuze butamwa bura ni iki yewe yangana utsindira umusozi wa Kakiru shamwe na mama Filipita yipanza akazi ari kubyikorera yaje ariko ngo YouTube bisigaye byaramujabutse Shana na Rayon Sports yarakomeye yaperegerera zamani yarakomera asikira. Ha kipe da ita usubwo Casper gusinyira miliyoni ku gihe. Aratangira akazi kwa gatandatu. Ntuza dahari uyu nguyu emikineje. Emikineje yase miliyoni yari ikora ku gihe. Emi miliyoni yameye urayizi. Umuntu afashe miliyoni hari abwa mbere ni peacemaker.
uwa kabiri yifashe ni Casper ku mushahara wa 500 Emin ntara yakoraho iki kibuga cyaje ma peti rumwe n'abana mani narumugabo na gahinda ntago yashoboka nka mbere wowe narumugabo narumugabo n'abantu bitabazire neri nakagaruka hariye niko gushoboka meze nkaho byarangiye ire ni kibuga rakizi kibuga rakizi we ntago ubu ngo batereko Bilbao yakomeza kera tuvuga ndatinga mu forest zaza ngo ndakomeneka gahunga aga ngo ndiyukomyesha mu gatuzo ngo kwera ngo mfite Champions League singa uri Philippe taje ba Fred bavuye babo akaba ari gukoma kwa Irene yitwa Pionika Suez aha reka zikomereze reka nigire kwa senya na nyina nyase ara abantu mumeze nk'abasangiye mu kanwa we ni mana bavuga ko mwese mumeze nk'abantu bafite inyinya nge nta nyinya mfite ngewe eh we ni gihanga yego uje menya gutandukanya ibintu hari inyinya hakaba igihanga hakamarembo ndakiyange na marembo kuko uvuga ngo ari igihanga baravuye miryinyo yego aya na marembo ya stade amahoro eh okay ako rumwe mu bantu biyakiriye rumwe mu bantu batajya babwira ibyabo ngo yababaze yakiriye n'ubwo ngo kuko bazaba ngo nambara nabe kuko bahoze bivuga ubona sika tunga bivuze ese bavuze ko ndumwe nyambara nabe yose bivuga bose bahora bivuga eh gwiki nyine Philippe yarabanteje ku mafaranga y'imakesha anga ariko uri wafata anga nurwa arasha arangije nteza abantu ariko ntihari bihari byankoreye ako yatumye unamenyera ikibuga atumye umenya ibintu byose ako yatumye nkimenyera atumye nkimenyera yitwa Miguel kuri Rega Steve tebyawe Filipita yagufashije iki afashije kumenya gukora ibiganiro byinshi gushakisha kuko nakoraga ibiganiro bine nubwo ngo yatumye nkereka mu mutwe kumenya gushugurika cyane no kumenyekana no kumenyeranya Miguel wakoraga ibiganiro bine ku munsi ibiganiro bine ni byinshi bro nkagera mu rugo guteka bikanara guhatira bikanara ngateka amaganda niwe uyazi wanimo ngasinzira gaza bigashirira watageze umushahara kanzari nica nikiza ukwishyura inzu sha ariko urumva mwabaga murimo kubaka mwabaga murimo kubaka ibintu ngo bizagera imbere hanyuma biryohe muzabibanemo biryoshye ako ubundi barokirisa umuntu usa nabi gute Ese bari barukirisa sura ko bari barukirisa ubwenge. Kandi ngo baramwirukaje kuri agasa nabi. Yego. Na bigaragara neza kuri kamera. Akaba boss b'iminsi ndabona ko bakera. Eh. Bari dance. Eh. Na bigaragara neza kuri kamera. Mhm. Ariko wowe na Philippe ta mufitanya kabivu katajya kakuva. Na bifu mufite ndezo mukene afite ndagira na bifu n'umukire. Eh. Nyanda cyari umukene. Pita n'umukire tukagira na bifu gute. Ushira mukihangana. Pita yagira na bifu na ba Irene yagira na bifu na ba Yago. Na ba Sabe. Afite amafaranga. N'umukapo. Afite amafaranga pe. Afite amafaranga kabisa ntago nashaka. Usigaye atajya avuga ngo abangana na manyashi barogana. Wowe uriho kujyana amabifu natwe. Nawe ntabwo turiho kwegerana. Oya n'amabifu n'aba entertainer. Oya. Yaba amabifu n'abahandi. Nawe mwebwe ntabwo ndi kujyana amabifu namwe. Si ibyo wamfura we. Urakoze cyane wamfura we. Ari yari wezi na Juno kizigenza. Ntabwo bakunda ntiho babeshye. Ngaho ugiye gufata abana b'abandi bikundanira umubano ubakuyemo. Ejo muri twarabonye bifotoje n'aka video barimo no kwisomana. Bafata bambe mubano mubano. Uwo mubano mubano. Mubano mubano bambe umubano mubano. Umubano mubano. Hari abantu babona umwe yarabuze hiti. Urukumva? Kugira babone hiti bigasaba biriya bintu mwana mwamubwira ngo nuri kunyumva neza ndaguha ingero zigiye zitandukanye duhereye kwa Roki ndetse no kwa Pacyangwe barandi bakubeshya Roki yari aratsubiye inyuma mu gasobanuye niba ubyibuka neza Junior Giti yari mu gasobanuye imana izo filime ziza ari bwagusa ndetse ko ibyo ngibyo bizi warazirebaga cyane yagombaga kwirukana abapakira kugira ngo Roka yongera avuga zo mu bintu bye turi kujyana hanyuma nyuma y'ibyo ngibyo ikimara kuba Roka izina rye yongeye igira gute rirazamuka cyane ijya papa cyangwa rijya hasi urikumva uwitwa Kendrick Lamar ndetse na Drake bageranye bifu Kendrick Lamar yari yarazimye beef meze nka dissing ukumva kandi bagita ko urumva iriya ni beef yapanzwe mu muryango wa Kendrick Lamar n'umuryango wa Drake kugira ngo Kendrick Lamar agaruke Kendrick Lamar yasigaye asohora indirimbo
kugira igira miliyoni bikanga baratukana tukana ku babyeyi nyuma y'ibyo ngibyo Kendrick Lamar yaragarutse anacuruza cyane uko Drake we tuzi ko mu myaka 10 yose ubu ngubu ari mu rapero yoboye urumva kuza rero kwa Kendrick Lamar bya kiretinzwe niyo beef tukujyana kujana uwitwa Ariel Wise yari yarazimye Juno kizigenza meze neza nyuma za mpa formula akwita indirimbo buri munsi indirimbo ziryoshye wana Juno kizigenza bakundana bakwita indirimbo yitwa Away bakimara kuyikubita bararebwa urukumva Ariel Wise asohora indirimbo ntiyarebwe kanyikwebere urukumva itarebwe bapanga barayiboro kubera iki kubera ko Ariel Wise yaratangiye wunce tena wumpampa kuwambara amajipo urukumva nyuma y'ibyo ngibyo bikimara kuba Ariel Wise agakora ibyo byose yarongeye aravugwa urukumva nta wibagije ko muri iyi minsi Juno kizigenza tutakivugwa agaruka ate ajyanye bifuza na Kalisoro ajyanye bifu na element ko bamwirukanye muri kuru yabo wigeze umuntu bajya ikaronge hariyo kama hariyo keniso hariyo krisizi hariyo mbanda hariyo kevin kade wigeze umuntu kizigenza asigaje kwegereza Ariel Wise wagiye mu bantu babanye amafaranga yasanze bacyuzuzo yasanze ba noresi yasanze uyu mama mwiza ukora kuri Royal FM bamwita ngo iki iracya kiganiro cyose bakora kuri RTV bagi kuri RB bakita kibamo kibamo cyuzo kibamo Kristera kibamo baramama mama na kiza yego aho ngaba ari ari uzima giye akemera nkabaga bose sigembera nko mama sigembera nko umukobwa mwiza ubasigaye yubashye nta wundi muntu yagomba kujyana kuvanga umugarure na Ariel Wise amushyire mu kizuru kinini yazana undi muhungu bari kwita avatu yuna warakabije yego ngo yagaruye n'ubundi wabakekaga ko bakundana nta rukundo riri hagati ya Juno kizigenza ku Juno kizigenza ntago yagera kuri Ariel Wise Ariel Wise akinda abanyama amafaranga nk'aho abatereta ba Miss Jory abagabo beza bameze nk'aba baraba abagabo babacyuzuzo ntago akeneye Juno kizigenza ukishakisha uryo mucera ari uko mu diaspora yohereje yipanze akaza rero yagera ahantu hazima kuva none sambwe ati ngwino umwana wanjye ndabona ufite impano ariko ibyo byo kujya mu bahungu wambara nk'abagabo ntabwo bikwiriye ngo nkuzane hano umere neza breaking news niganye skyet na Benovio na n'umukada Ariel Wise vuba arajya muri Kina Music tujye kumubona kwa Kirema arajya yo vuba kuko Fireman bajya kuzana Fireman bagiye ikibungo bamwishyura 400 Fireman ajya kuririmba ikibungo asanga araririmba aho kugira ngo aririmbe indirimbo ze ari kuririmba indirimbo ivuga ngo ikibungo urahasenyuye ndekure ntawe yagiye ikibungo ariko ubwo nitwa Fit Boy kurimba biramunanira boss aramubura Fema nigarukiye i Kigali Kerema ahita agira gute aramukaraba ubu ngubu rero ni mu biganiro ni Ariel Wise ubwo se ntabwo Ariel Wise naza birimuze gufasha na Juno kuba yaza none yaba ari inzira yo kubazana bombi mwana aza ariko ariko icyo nzi no kuba nta rukundo ruri hagati yabo ngo ni indirimbo bajya gusohora no kugira ngo uwitwa Juno kizigenza agaruke Kanisora yagize gute yaramusize Krisiza yagize gute yaramusize Kevin Kademo n'iminsi yagize gute yaramusize nubwo Gasongo wacu kamawe ifashe Kanisora ngo yambe besto bikanga Okama ihanganye mwana wa mama shaka indi njyana Soreze. Ariko motion nanga shora kuba yiyamye ntuzi. Mukanya wambare ugaruka kumanisha mama ngati mpa mfungwa koko. Ho tume mfungwa hari umuntu wambare ikariso. Hano ugari bogi sasha. Eh. Emuri motion isha. Mhm. Yaje ari hip hop isha. Mhm. Ndi uri ko film. Kirpa. Pa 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 pa. Ngo numugore wa motion. Arukuno motion yamubwiye ati funga kinwa ifite ari kumugore mwiza agahungu k'inzobe kaso ya rubumwe mu ndirimbo yakonziza cyane yujuje miliyoni
hari namadu bashaka kwipanga kazi nyuma yo gusora yitwa za semana ariko buryo uriya wa mbere yarafashwe we niwe mugore original w'isezerano gusa wamenye arinze ntago ndamukubwira oya urukujura mistake ntago ariwe nakujura mistake ntago ariwe mwana urukumujura ndaharwo mvuze ko twibugira umuhanzi wahemye ndirimba ikamenyekana ari imwe izindi zose nizimenyekane ariko nabonye uwo nuza se yamye nini umushoni yamye nini sinshaka kumumenya sinshaka kumenya uko nziko harimo kuru yabo ni ba Rogan Joe ba Kevin ba Mistake abantu bamaze azira boxers munabo ngabo rero harimo umugore wa Motion ayiwe none zaga bagiye gushyira hanze amabanga y'kuberye kandi ari umushiri cyangwa ari kwipanga akazi ubwo se yabeye ko kampani mikoreye igikondo hari amasoko menshi yabarushije bitewe nuko bajye mu bikorwa bitari byiza ubwo rero nyuma y'uyu masoko asha kugira bongere bavugwe babone amasoko hari yabagenzi babo biburayi cyangwa gukora muri Amerika murumva reka nsoreze ngamuvu reka nsoreze kuri Grammy Award cyane igiye kubera mu Rwanda nzaganira kandi kabari kagufi mu bitambangura hazavuga byinshi bakandogeje urumva Grammy Award bana banje ariko yo ku rwego rwa Afrika mwabonye ko bari bazanye igice cyo ku rwego rwa Afrika ubushize cyatwawe na uyu mukobwa kuva muri Afrika y'Epfo nyiri wota bamwita Tyler ni we wagitwaye so mu iteka 2025 Burna Boy baramana mu Rwanda Tyler akongera akagaruka mu Rwanda ba David bose bakaza kuko ku munsi w'ejo hashize nibwo hagaragaye abangaba bari baje gusura Big Arena bayitemberezwa bavuga bati rwose ahangaha akwiriye kwakira Grammy Award Africa ibintu bikagenda neza cyane rwose ibintu bigacamo cyane so 2025 ibyo bintu byose mubyitege mwitege ko bigomba kuba nyuma y'ibyo byose mwitege ikintu kizaba gikomeye cyane ikintu kidasanzwe cyuko Junior GT kuva muri GT Business Group agomba kuzana yatse mubyuka neza Kevin Kade ubu ngubu bose wamwita uyu kamarada ahora yidoga wamwita ndesha uyu nguyu wabaye pare wa Debeni ayayaya baretse gato pare wa Debeni umukire wa mbere muri Arizona umukire wa mbere muri Arizona we Jimmy Muyumba sha nyuma yuko Jimmy Muyumba afashe ishke ntuza uyu Kevin Kade ariwe ntuza yari yafashe Junior Gita yashakaga umwe witwa Okama Junior Gita agiye gupfa kumusayidira turebe ko yagaruka yari nitwa Pioneer Suez yes nyina ngo twibutse abantu yuko indirimbo igiye gusohoka ya Ariel Weze na Junior Kinzigenza bayita inyanja birabyo barimo kubona na yamaje no gusohoka direct uride tumwe kiganira yasohotse yasohotse okay ngurumva ko isaha ebyiri zirashize indirimbo inyanja isohotse ubwo baze no kujya ku YouTube channel yabo bagende bayirebe nta shaza ari baririmo mwumve nako ko ini show bizina mu tuba twaje gusereza anga ariko tuba twaje ku update ngabo ngo tubabwire kana bo tuba tuvuga tuba twirirwana none ubuze Philippe turi ariko tukavuga mu kiganiro ngo hari akoresha ngo yabaye so bujuka utabyishimira oya ndabyishimira yavuze ko inyanya yawe idacuruza ariko nawe bavuze ko inyambara idacuruza nawe bavuze ko inyambara idacuruza magaye sikaje tutumubaze twumve Wahari katumureke zikahita ntacyo kuri kose hanze. Yes, pio ni kaso yesu kugira ngo show bizana bayumvishe baseka. Skate twanze. Yes, ngira ngo pio ni kareka ngushimire cyane. Kandi kare wafashe kugira ngo udukubite update. Cyangwa se ibintu bishaje cyane byarimo kugenda bivuga hanze kuri imihanda. Ibisanzwe Joseph Muvunyi kuri kamera. Ari hari horene tumushimire nawe yadufashe kugira ngo amajwi n'amashusho bibashe gusohoka bimeze neza. Channel ni 3D TV Rwanda. Yaman. Turi kumwe kandi na Sana Juice yo mu gakombe ni ji nziza ni ji wabona muri alimentation yes ikwegereye ni ji wabona muri supermarket ni ji wabona kuri boutique ikwegereye harimo mango apple ndetse na cocktail ku nisobanuro amakuzo karindwi 8/12/13/044 kwifuza kurangura Sana Juice yo mu gakombe uburyohe ntagereranywa turi kumwe kandi na luxury garden palace ni
ahantu heza cyane wakorera ubukwe na ahantu bafite serivisi nyinshi zitandukanye kandi nziza cyane. Iherereye Norvège ku bukwe bafite garden nini cyane nziza zakwakirana nyi batandukanye, bafite maison de passage, bafite apartment, bakagira sauna, massage, bakagira bar, restaurant nziza iri ku rwego rwo hejuru. Fuza kubagana wa makozi karindwi 8 0 mirongo ine na kare mirongo itatu na karindwi mirongo inani na karindwi. Ubundi urugero rw'ibiro byawe